ibyishimo ibyumve ibyumve kabisa. Haleluya. Teo umeze ute? Meze neza. Imana ishimwe cyane. Fata mikoro. Ego. Hano turi muri studio za Rise Rwanda. Ego. Turakwakira tugwaye ikaze. Murakoze cyane. Watwibwira ukatubwira amazina yawe? Nitwa Uwiringiyimana Theogene. Wadufasha kumenya hano izina witwa bose babireba ryaturutse mu kuririmba ngo bose babireba. Waba wararirimbye iyo ndirimbo mu mwaka wa ryari? Mu mwaka w'ibihumbi 2006. Ese utangira kuririmba byakujemo gute? Wararyamye cyangwa wabonye abandi bantu ngushatse kwituririmba byagenze gute? Ntangira kuririmba byanjemo ngenda mu nzira numva ndimo ndaririmba. Hari amateka tubwira ko wagize ibibazo byinshi mu nzira, ntabwo waba warabitewe n'ibibazo cyangwa n'ibikomere wagize? Genda gusa ariko ntabwo ari byo byonyine. Mikoro ndayiguhaye, studio tugusubije ijambo, ngaho gira icyo ubwira abaturage unabaririmbira Imana iguhe umugisha. Murakoze cyane. Ariko ayo mashyi yaba ananiwe, reka dukomere Imana yandi nanone numve. Imana ibahe umugisha. Mbere y'uko ndirimba ngiye kubaza mu iteraniro. Mu kwezi kwa kabiri nari hano hamaze iminsi 2, hanyuma n'ejo kuva ejo kugera uyu munsi ndashaka kureba umuntu utarabonetse ubushize, n'ejo akaba atarahari, uyu munsi akaba ari bwo bwa mbere yaje agera gutya ibiganza turebe. Aba ni abatarabonetse ubushize iminsi yose ntibaboneka, n'ejo bakaba baje uyu munsi. Mwaretse tugakomera Imana amashyi yatwongeye abandi bantu kuba twari dusangana. Noneho reka noneho turebe abari bahari ubushize bakaba banagarutse hamwe na babandi bari baje bwa mbere. Twese tuzamura ibiganza turebe uko tungana. Reka twongere dukomere Imana amashyi yaturinze kuva icyo gihe kugera uyu munsi ukaba ukiri muzima. Haleluya. Mwene data uvuye hano, mu bavuye hano yavuze ngo uyu munsi arabareba akabona muri beza kuruta indi minsi yose. Nanjye niko ndi kubibona. Niba ari aka kazuba kari kubacanaho simbyibuka ubushize niba hari haguye imvura, ariko nanjye ndi kureba nkabona muranyirira murayaga. Haleluya. Bampaye umubare w'indirimbo nyinshi ariko ndaza kuziririmba mu byiciro. Ntabwo ndi buvuga ngo nizi, usibye ko amakuru mfite abantu bari kuvuga ngo nze kongera nsubiramo indirimbo ivuga ngo kubitutabarira. Nze kongera nyisubiremo. Oya reka twumvikane. Reka tubanze abantu bamaze kuyumva aho waba warayumvisha hose bagera gutya turebe. Haba kuri radiyo uko twumva amaradiyo, haba gucaho ukayumva ahantu cyangwa muri telefone, muzamura umuntu wigeze yumva agera gutya azamura ibiganza. Reka dukomere Imana amashyi igiye kurwana n'ibiturwanya. Yinzamurira amaboko gutya turebe. Amashyi. Komera Imana amashyi numve.
aho twatandukanye zanezerwa mbonye ubamba n'ibigorogota yewe uzaba n'umusibu narigeze kubaho zanezerwa ngeze iwacu iyo ijuru zanezerwa mbonye hose aho twatandukanye zanezerwa mbonye ubamba n'ibigorogota yewe uzaba n'umusibu narigeze kubaho sinzongera kubabara haleluya sinzongera kubabara haleluya sinzongera kubabara haleluya sinzongera kubabara sinzongera kubabara haleluya sinzongera kubabara haleluya haleluya zamura ikiganza gutya turebe haleluya zamura ikiganza gutya haleluya haleluya abantu mureba baturutse Gisenyi baba muri korali bita Bethlehem ari ku isi korali Bethlehem sinzi ko umuyobozi wayaza inshuti wanjye aza kubisobanura abantu mubona tuziranye ngiye kuva muri 1996 1995 Innocent ntabwo nzibagirwa bigeze kuza kuri abantu bita Ikinyinya Bikabuga umuntu niwe wangurije itike yo kuza kubareba n'inkweto naje nambaye uwo munsi nazitiye umuntu
ariko uyu munsi iyo tubona umuntu arya afite igihumbi ku mufuka twibuka ko ari Imana yagize gute, yatugiriye neza. Hari umuntu muri mwebwe, hari umuntu wigeze kubaho mu buzima kurya bimugoye? Hari umuntu uhari? Narambura ikiganza gutya turebe. Abo bantu n'abari bo bakomera Imana amashyi bonyine. Itifu abanyarwanda ko tuziranye, abatarabaye abakene, ko hari abahunze hano hari abo duturiye Kongo, ko hari abambaye inkweto, abandi tuvuze iby'aboko bwa mwambabariye tugakomera Imana amashyi nk'abanyarwanda. Imana ko yatugiriye neza. Betelehemu muri inshuti zacu, muri inshuti zanjye ku giti cyanjye, muri inshuti za Rise Rwanda, abantu biboneza murabakunda, mukunda Betelehemu kandi muyihamisha ibiganza. Imana ibahe umugisha. Reka mbabwire ikintu bankoreye kikanungura. Horo ubwo umwaka ushize bafashe Kwasiteri bose baratega bazi Kigali, kubw'iyo mpamvu rero ndabakunda murabizi. Reka tubakire tubahe umwanya mu managingi stage uko muza kubishobora, ariko reka dusabe umuyobozi wanyu aza dusuhuze uko mubigenza nimwe mubizi. Imana ibahe umugisha. Haleluya, haleluya. Abanyaboneza ndi kubona uyu munsi musa neza kuruta ibihe byose, sinzi icyabaye. Haleluya. Aha dushaka kubasuhuza rero muhagurutse kugira ngo buri muntu wese aze guhobera wenda abantu batatu bamwegereye hano n'abandi batatu. Haleluya. Yes, turabakunda nk'uko umuvandimwe wacu Darius yarabivuze, ni inshuti zacu. Muzi ko buri mwaka tujya tuza, ariko uyu mwaka ntabwo twaje muri gahunda kubera izindi gahunda zari zihari, ariko kubera ubushuti turavuga tuti haza abantu bake baza kubasura, wenda natwe turebe gusa. Amen. Haleluya, haleluya. Yesu ni mwiza. Haleluya. Turabatasha rero kandi turabakunda. Reka buri muntu mu izina ryacu no mu izina rya Yesu ahobere abantu batatu bari hano, ahobere n'abandi batatu bari hano, abifuriza amahoro y'Imana. Tubikore kandi twishime. Akarengane kari mwisi, ura ukabiri, ugashakisha
rye kuba turiho n'ubushake bwe kandi dutuye no mu biganza bye abantu batuye mu biganza by'Imana bagira gutya turebe ituyikomera amashyi n'ube ibintu binaniranye mu bantu ukabyereka amafaranga bitanga uzajya ubihahira Imana iyo usenga irumva izagutabara ndabizi izaguteturura mu bantu n'ukuri kure y'ibyiza buri kintu uracyifuza ntagutekanye ejo hazaza izagukura kure cyane aho abantu batazi izakugeza kure cyane ndabizi nitwa ndiho niryo zina rye kuba turiho n'ubushake bwe kandi dutuye no mu biganza bye azi gukunda koko agira urukundo burya atanga keya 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 atanga keya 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 aya bamanitse ibyapa banditse ku byapa ngo toka hapa wewe kaza mwendo twende hatuwezi kurudi nyuma emabegate wari kitu abogera abogere mzee si cha bigambo watasema watachoka nitwa ndiho niryo zina rye kuba turiho n'ubushake bwe kandi dutuye no mu biganza bye azi gukunda koko agira urukundo burya atanga keya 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 atanga keya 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 ndashaka kumva amashyi yanyu muyakomere abantu bakeneye keya y'Imana muyikomere amashyi Imana ikweretse ikimenyetso cy'ibyiza maze abanzi bawe bakirebe bamwaye babone ko Uwiteka ari bugutabaye bashashe amakoma yo kubyiniraho ku munsi uzagira w'amakuba bakitoka mudomo bandike gazeti ndakurahiye ntarirare uzatabarwa nitwa ndiho niryo zina rye kuba turiho n'ubushake bwe kandi dutuye no mu biganza bye azi gukunda koko agira urukundo burya
gihe yakwamamaza ijambo ry'Imana bakavuga ngo arakabije ariko nabari gusa kuko we afite ibanga iyo umuntu amaze gukizwa bamwita umusazi yakwamamaza ijambo ry'Imana bakavuga ngo arakabije cyane ariko ntabwo ari gusa nuko we afite ibanga hari ibanga kuba akijijwe hari ibanga muri bo ukubona abandika ukubona abaruma ariko bazakuruhuka bageze mu ijuru hari ibanga kuba akijijwe hari ibanga muri bo ukubona abandika ukubona abaruma ariko bazakuruhuka bageze mu ijuru. Imana itanga keya cyangwa ni abantu bonyine? Abemera ko nayo itanga bagira gutya muyikomera amashyi amaboko akiri hejuru. Imana itanga keya. Aha, ntizirangira, harabura zingahe? Harabura? Murashaka kundira mu mibare ariko badushyirireho indi. Nshatse navamo amadeni y'izo mwansabye kare kugira ngo hataba hari abataha kure nkabagendamo ideni. Bararara, aba bantu barara bigashoboka na turiya twana. Hanyuma nadushyirireho indi ndirimbo n'ejo bukagira gute tuyiririmbe none hasi cyangwa tubanze tureke bwire ubundi turirimbe ngo buraza gutya. Nadushyirireho ibigeragezo. Nta mpamvu iyo mushaka niyo nzajya ndirimba ariko nshyiremo n'agakeregeshwa kanjye nzi ubwenge. Amashyi nayo muyakomere. Ishima witeje urangururire muti singikuye narokotse ntawe wapfiriye kera. Ishima witeje urangururire muti singikuye narokotse ntawe wapfiriye kera. Ukuri imbere n'umunyamaboko zaringaniza
ntazibagirwa namura mucurundo mu rugo ndakurahiye hatabaye imana nawe wakibura wajya birikomera amashimana nube kuko njyawe navutse mu buryo butemewe n'amategeko ubwo abazi ubwenge kare babimenye mbese nyine naravutse ariko nta gahunda yari ihari ngira amahirwe rero biba ni ku ngoma ya Yesu bajya bambwira ko kera Yesu atarajya ku musaraba iyo wavukaga muri ubwo buryo ntabwo wabaga wemerewe guhagarara nkaho ni ukurebera mu madirishya cyangwa se nkawe turiye mu rutoki ukarunguruka ariko Yesu ageze ku musaraba aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura naho naziye ayo mashini mukomeye ni make ndi kwitegereza nkabona hano harimo abamama harimo abakobwa ndetse unarebye umubare wabo ntabwo ari muke kandi namwe niko byari bimeze namwe Yesu atarajya ku musaraba byari bigoye Bibiliya iravuga ngo Yesu yagiye ku musozi ndagaburira abantu 5,000 bagahita bandika ngo tutabariyemo abana n'abagore kuko n'abadamu nabo ntibabarwaga none ubu barabarwa ntabwo twakongera Imana amagi yatanze Yesu dushyiraho indirimbo ivuga ngo ibigeragezo si karande hakiri kare indirimbo abantu bakomeje kunezererwa iki giterane bongere bazamure Imana icyubahiro ubwo n'amashyi bijyane ibigeragezo si karande
Hey!
Vuga Yesu vuga. Vuga Yesu vuga yoshe. Vuga Yesu vuga umukiza. Vuga Yesu vuga yarangishije. Vuga Yesu girabusha. Vuga Yesu abash.
Masiana so azazamwe Yahweh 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 Hey Yahweh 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 Ashira hejuru Yeah Yahweh Achisha bugufi Hey Yahweh Oh Yahweh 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 Oh Yahweh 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 Ashira hejuru Yahweh Ashira hejuru abagabo Yahweh yadukijije amavuta Yahweh Yahweh yadukijije amarozi Yahweh Yahweh yadukijije imyaku Yahweh Yahweh uzamunamaho Yahweh Yahweh uzamugumamo Yahweh Yahweh nawe ntuzamuveho Yahweh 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 Yahweh, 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 Ashira hejuru, Yahweh, Yahweh, yakujijije, Yahweh, Yahweh, yakujijije urupfu, Yahweh, Yahweh, yaratubohoye, Yahweh, Amazon zizapfukama indimi zose zizatura